Ikaze ikaze abakunzi ba Rubavu Buy and Sell, mukomeze mugubwe neza cyane. Niba udusuye bwa mbere cyangwa se ukaba ukunda ibyo dukora, kora subscribe kuri iyi channel Rubavu Estate. Tubagezaho amazu, ibibanza bigurishwa mu mujyi wa Rubavu. Tubereka imari nziza cyane, ibibanza, amazu biri affordable. Ushaka apartment nziza yo kubamo ugeze mu mujyi wa Rubavu, ushaka ikibanza cyiza cyangwa se nawe ubifite ukaba ukeneye abakiriya, duhamagare cyangwa utwandikire, tugane aho dukorera, tugufashe kubona icyo wifuza kijyanye na real estate mu karere ka Rubavu. Twabazaniye ikibanza rero cyiza cyo kubakamo, gifite na autorisation de bâtir cyangwa se construction permit yacyo bwite, ku buryo ukiguze ushaka guhita wubaka ari ako kanya rwose utiriwe ubisaba. Ni ikibanza cyiza rero gikorotiye n'amabuye, kirimo amazi, robine rwose, amazi ari muri iki kibanza. Ni ikibanza kiri ahantu heza cyane mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Rugerero, hafi y'ishuri bita Hoteleri, aho ngaho metero nkeya nka 200 uvuye kuri kaburimbo. Iki kibanza turi kukigurisha amafaranga makeya, miliyoni 13 zonyine niba uyafite. Ikibanza kiri muri R1, cyiza cyane, kiri ahantu heza hitegeye, hafite view nziza cyane. Iki kibanza rwose ntikigucike kuko gifite ibyangombwa byuzuye. Urumva ko gifite n'icyangombwa cyo guhita wubaka inzu. Urumva ko ari cyiza cyane. Iki kibanza kuri miliyoni 13 gifite metero kare zigera kuri 400, metero kare 400 rwose muri R1 ku muhanda, gikorotiye n'amabuye, gifite amazi n'umuriro, kiri ahantu heza hafi ya kaburimbo, ahantu abantu bari kubaka amazu meza cyane yo kubamo. Nawe wakigura rwose ukaba ukoze deal cyane. Twakigabanyije rero, ubundi ntabwo ariyo twakigurishaga, ariko ubu miliyoni 13 zonyine rwose iki kibanza wacyegukana. Hamagara Rubavu Buy and Sell kuri nimero zacu 0781755255. Izo nimero ziri no kuri WhatsApp, ushobora kutwandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukadusanga mu mujyi wa Rubavu aho dukorera, ubundi ushaka kugisura ukakireba kuko kiri ahantu heza cyane. Iki kibanza ku batahazi neza, uri kuva mu mujyi wa Rubavu ugeze ku isoko rya Rugerero uzamuka, urakomeza ukazamuka, hari ahantu haraguru hari igaraje, hari n'icyapa kigana kuri iryo shuri rya hoteleri, niho winjira mu kuboko kw'iburyo, muri metero nkeya cyane zigera zitageze no kuri 200 iki kibanza uhita ukigeraho. Urumva ko hari ikibanza kiri ahantu heza rero cyane mu miturire, ahantu nawe uhageze rwose wakinanirwa ku mafaranga, ariko ikibanza cyo kiri muri neighborhood nziza cyane. Duhamagare, nimero zacu ni izo. Ukeneye n'ikindi kibanza cyangwa se wowe ukaba ukeneye umujyi wa Rubavu mu bice bitandukanye, yaba igikora ku mazi, yaba igifite view y'amazi, yaba se muri karitsiye nziza cyane aho bita muri RCD za hano muri Rubavu, hose rwose ibibanza cyangwa amazu turabifite. Duhamagare, icyo usabwa ni ukuduhamagara ubundi tukagufasha kubibona rwose. Ibibanza birahari, amazu arahari. Hamagara nimero zacu cyangwa se udusange ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, Facebook, TikTok na Instagram, na hano kuri YouTube, udukurikire ubundi ujye ubona imari, ibibanza biri affordable hano mu mujyi wa Rubavu hamwe na Rubavu Buy and Sell.